ngira ngo nyuma y'igihe gito tugeze muri Amerika habeho ibiganiro hagati yacu na embassy of course habeho gusubizwa gusubiza a passport service kuri embassy ubu tuvugana ziri mu Rwanda so nta ikindi ngira ngo mushobora ko mwara kwikenya mwese ntabwo twe turabana b'igihugu kuva from the minutes kwasohotse mu gihugu kugeza forever nta na rimwe twabaye abandi bantu turabana b'igihugu so icyo nemeranye n'umutima wanjye nuko nta na rimwe nigeze nifuza kuba someone else about me cyangwa se nifuza kuba undi muntu ariko njyewe kuko numva ndi umunyarwanda kandi nta kindi kintu cya stopping from being Rwandan so by'ukuri na ibijyanye na n'ibirego I mean na n'ingingo amaherezo there's one thing I can say na iki kintu cyo kuvuga turi mwisi ya y'ibyemezo nakwita you know biri rush ni ushobora kurusha ngo afite icyemezo but then amaherezo ufite umubyeyi mwiza they let you in aricyo gihugu cyanjye so twacuzinze gusigara kubwa impamvu zanjye hagati yanjye na Medi ariko of course that was a mistake I will never say ntabwo cyari mistake ariko the fact yuko dufite umubyeyi mwiza aricyo gihugu that let me in baranyakiriye and I'm back home one voice one language one vibe one nation